Ok, tubavumbura imari rero. Tubavumbura imari hano karembure kabisa. Ubona ko hatuwe hameze neza, bose ni abaturanyi. Hanyuma imari itangira ahangaha kuri iki gipangu cy'uyu muturanyi, bigakomeza gutya. Uru rutoki rwose rurimo ni hanini cyane. Komeza hariya kuri kiriya gipangu cy'umweru, hariya ni ku muhanda, ukaza gutya ugakomeza muri uru rugo, hose harimo. Ni hanini cyane, harimo amazu menshi, muri kuyareba yose ni amazu arimo. Hakaba hashaka miliyoni 28, hafite ubuso 620. Muri hangana tuhageza bwije, ariko ni imari kabisa. Urabona ko hatuwe hameze neza. Ni umuhanda, imodoka iraza ikinjira nta kibazo. Imari ihera aho ngaho kuri urwo ruzitiro, ikamanuka gutya. Urwo rutoki rwose rurimo, ikamanuka gutya. Ubona ni hanini cyane, niyo nzu irimo. Bigakomeza bikagenda bikagera hepfo, aho urwo rugo rurangirira hepfo cyane. Rwa rutoki rwo hepfo y'inzu rurimo, mbese ni hanini kandi urabona ko ari ahantu heza hatuwe. Uri kubibona inyuma y'inzu, urabona ko hariyo kadasitere nziza cyane. Hano ni heza, haratuwe, hararyoshye. Iyi mari ni miliyoni 28 zonyine, ndetse harimo n'ibiganiro. Hano Karembure, hano heza hateretse, haryoshye, hatuwe, hafi na gare ya Nyanza cyangwa se hafi no ku irebero. Uba ufite view yo ku irebero, muri city za Bisambu, za Nyabikenke, hose uba uhitegeye, ureba za Gahanga. Mbese ahangaha ni fresh. Kandi hanini cyane, afite ubuso 620. Urumva harimo ibibanza bibiri birenga, harimo n'amazu. Mbese harinjiza, hararyoshye kandi harateretse. Kuri miliyoni za 28 waza tukanagukaturira, kwigurira umutungo. Kigali, Kicukiro, Gahanga. Hano Karembure hafi na gare Nyanza. Kireka twinjire mu rugo. Iyi nzira koze rwose yinjiza 500 yonyine. Urabona ko harisanzuye. Izose ni imbuga yaho, ni hanini cyane, cyose ni ikibanza. Aya ni ayandi mazu. Mbese ibintu bimeze neza, urabona ko hisanzuye, urabona ko harimo amazu menshi. Yose ni amazu, yose ni amazu. Urabibona ko harimo amazu menshi, yose ni amazu, afite amazu menshi cyane kabisa. Urabibona kabisa, ibintu bimeze neza. Aha hose murebye ni kuri miliyoni zawe 28, ndetse hakazamo n'ibiganiro.